Muri uyu mwaka wa 2022 mu mpera zawo muri kwezi kwa 12 Association Modeste et Innocent AMI yakomeje ibikorwa byayo bigamije kuzamura iterambere ry'abaturage cyane cyane bishingiye ku kwiteza imbere aho ibongerera ubushobozi ni muri urwo rwego abakozi b'uyu muryango bafashe urugendo berekeza mu mirenge yo muri aka karere ka Nyaruguru ariyo Ngera Rusenge na Ngoma kugira ngo batere inkunga abagore bibumbiye mu makoperative n'abagore bakora ibirimo ubworozi bw'ingurube, ubworozi bw'inkoko ndetse n'ibikorwa by'ubudozi cyane cyane ku bakobwa babyaye imburagihe aho Association Modeste et Innocent nyuma yo kubigisha umwuga w'ubudozi aho yabahaye imashini ubu bakaba baratangiye kuzikoresha aho bari iwabo mu ngo bari kuzibyaza umusaruro. Association Modeste et Innocent koperative zigera muri eshatu zikorera muri iyi mirenge yaziteye inkunga ndetse abahawe iyo nkunga y'amafaranga bagaragaza ko igiye kubateza imbere no kubafasha kwagura bimwe mu bikorwa bakora dore ko ngo bamwe bahuraga n'imbogamizi muri iyo mikorere yabo bityo zikaba zigiye kuvaho. Mu kiganiro kirambuye twagiranye bagaragaje kwishimira iyo nkunga ndetse banizeza ababateye inkunga aribo Association Modeste et Innocent kuzayikoresha neza cyane ko ngo aya makoperative yabakuye mu bukene mbere bari barimo bataratangira kuyajyamo ubu rero ngo akaba ari nk'ibuye rishyizwe ku mikorere yabo bakaba bagiye kurushaho kwiteza imbere hagamijwe kuzamura ubukungu mu miryango yabo n'ubw'igihugu muri rusange. Reka dutangire twumva bamwe mu banyamuryango b'aya makoperative bagaragaza imibereho bari babayemo n'iyuko babayeho ubu nyuma y'uko bagiye mu makoperative yewe n'icyo biteze cyangwa icyo bazakoresha iyi nkunga babahaye ndetse nyuma yaho turaza kumva n'umuyobozi wari uhagarariye umurenge wa Ngoma yewe n'umukozi muri Association Modeste et Innocent AMI washyikirije aya makoperative inkunga tubahaye ikaze. Mbere tutarajya mu makoperative twari abagore bakennye twabonaga umwambaro ari uko twahingiye umuntu akabona amavuta yisiga ari uko yagiye guhingira umuntu icyo gihe mu rugo kubera ubukene umugore nta jambo yari afite ku mugabo umugabo yaba yiboneye amafaranga ye wamubwira nko kuhaha akavuga ati se wowe nta maboko ugira ukabona harimo umwiryane mu rugo byari bimeze nabi mu buriri umutekano w'inda mu mibereho isanzwe y'ubuzima ukabona ko umugore nta gaciro afite utariye mu buriri nta jambo ubu hafite nta bwisanzure nta morale umuntu aba afite ubu ngubu aho tugiriye mu makoperative ibintu bimeze neza umugore arinjiza ifaranga mu rugo umugore abasha kwigurira igitenge atagiye guhingira rubanda umugore abasha gukemura ibibazo by'urugo afatanyije n'umutware we urukundo mu rugo rwariyongereye agaciro mu rugo karagaragaye umugabo ubu ngubu akwita sheri yabona ibikorwa ugezeho nawe akihashuba yumva anezerewe bitewe n'imibereho myiza isigaye iriho nkanjye mbere ntabwo natangaga igitekerezo ngo cyakirwe navugaga ijambo umugabo ati nta magambo y'abagore nkeneye nta jambo umugore afite uzajya ugendera ku mabwiriza yanjye cyangwa nutayumva uzajya iwanyu wabonaga araho bihuriye n'ubukene wari ufite utariteze ibyari bifitanye isano byari bifitanye isano n'ubukene nari mfite muri icyo gihe ariko ubu noneho aho ngiriye muri koperative nkabasha kwikemurira ibibazo singora umugabo kuri kamwe akariko kose ubu meze neza mfite ijambo iyo mvuze igitekerezo kirakirwa ntawe ugisubiza inyuma ubu rero muhawe inkunga iraza kubafasha iki muri ubu bworozi bwanyu bw'inkoko. Okay, iyi nkunga duhawe igiye kudufasha kwiteza imbere ku buryo busumbyeho kuko tuzagura indi mishwi y'inkoko noneho izishaje zizasaze zisimburwa n'izindi ntago tuzigera ducika intege mu korora ahubwo ubu bworozi bwacu bugiye gutera imbere turwanye imirire mibi turwanye ubukene
mbega tugira imibereho myiza igaragara ku buryo ubu ngubu mu minsi iri imbere tuzakora uruganda ruturaga amagi noneho tujye twivukishiriza imishwi yacu bitewe n'inkunga duhawe tuzakomeza twiteze imbere ku buryo busumbyeho ntago tuzasubira inyuma ahubwo tuzatera imbere ku buryo bwisumbuye Ami iduhaye iyo nkunga turayishimiye cyane kuko idukemuriye bimwe mu nzitizi twari dufite idukemuriye ibibazo byinshi turabashimiye rwose Imana ibaho umugisha Leta y'u Rwanda yo yatwitayeho igatekereza ku mugore igatekereza imibereho y'umugore turayishimiye izahore itera imbere ihore ku isonga Paul Kagame turamushimiye aragahora ku ngoma uko ibihe bihora bisimbura n'impundu nyinshi cyane turazimuhaye Ubu taratangira korora inkoko twari dufite ubukene ntabwo byewe nabashaka kubona amafaranga buri gihe ariko aho ntangiriye korora inkoko no kujya mu matsinda yo kwizigama no kugurizanya no kujya mu makoperative ubu ngubu imibereho yarazamutse mu rugo mu by'ukuri nta mugiye nkurikije ubwanjye ntago nkisabirize mu gongora ngurira igitenge reka da na menerivare y'abana mbasha kuyibonera nk'urugero ahanga mu matsi mu ntuze muri cooperative tugomba kugabana nko tumaze kugura ibiryo bimaze kugaragara kuryo ibiryo tubigura nka miliyoni na 300 nandi buri muntu asagura nk'ibihumbi 10 ibihumbi 10 bikakunganira mu rugo ari ukwiziga mu matsinda ari ukugira gutekurira nk'abana kugura ibikoresho by'abana ku ishuri kugura amafaranga urumva ko rwose dufite aho twavuye naho twagiye njye nkanjye mu rugo natangiye cooperative 2017 ariko gye fite inguru imaze kubyara ibibwana ubufite inguru yose ibwana 6 niguriye nyikesha cooperative fite ihene ikunda kuyindihira mituweli buri gihe buri gihe ibyara abana babiri ubwo yabyara nko mu kwa mbere mu kwa gatandatu ku mperazi kutanga mituweli mbega mbanana nayitanze mu kwa gatanu gye ntanga mituweli kandi mbikesha cooperative no kujya mu matsinda ingubu ngubu zirubakwa ati kuki ubundi urugo rurimo rurimwo ubukene nta mutekano ubuhari ariko iyo umugabo na winjiza ugira ikintu uzana mu rugo hahita haza umutekano mbega kugira n'icyizere yabona winjiza ariko uzi uko urugo rurimo rurimwo ubukene rukunda kugira n'icy'amakimbirane ariko umugabo abona winjiza ufite ikintu ujyana mu rugo ntago agusuzugura mbega muhitamo kuri iki nawe aba ufitiye icyizere ko ibyo urimo urakora bitakubera ipfa busa winjiza bityo umutekano ukagaragara mu rugo no mu bana nishe yari ishusho nta kibazo gihari iyi nkungamizi igihe twari tuyikeneye kubera ko mu by'ukuri nkazira nk'uko dufite mu kwa gatatu kuri mwaka tugiye gutangiza bitangiye kugabanura umusaruro ariko ubu turavuga ko tugiye gucamo icyumba tugahita dutumiza tugatumiza inkoko kugira ngo zaze nizarangiza gutera izindi zawe zirimo zirazunganira inkoko igiye gutwungana mu buryo bwo gusazura inkoko tugatangira gushyiramo izindi z'ibigwano kugira ngo zizarangize gutera izindi nazo zita zitera tutazagira ikibazo cyo kujya muri mayinazi yo kuvuga ngo ikiraro cyararangiye turice nta kindi dukora nicyo tugamije twebwe nkunga baduhe ntabwo tugiye gutera agati mu ryinyo ndumva amafaranga baduhe twarakoresheje neza tumubona kuyajya turubaka tugira gute nabo kugira ngo abantu batwizere bazi ko turi inyangamugayo nta buhemu dufite hari abantu bari nkunga ugasanga bazijyanye mu bintu hirya no hino bagiye kwishimisha mu ngo zabo ariko ntabwo twebwe ariko dukora mu nzoga mu bintu mu myenda ibiki byose nyine asanga ntacyo yamara ariko ahantu abatane nk'abadamu 24 buri muntu wese ushikoresha uburyo ki wamugezaho ikintu nawe kugira ngo uwamwohereje gukora abone ko nawe ari ikintu winjiza ntagaruva ngo uzikura ku giti cyawe
tutarajya mu makoperative imikorere yacu mu ngo yari iri hasi kuko twari tumenyereye guhinga bya gakondo ngora akabaze ko ari uguhinga no kubyara no kurera gusa ariko ataramenya kugira ngo ashakishe amafaranga ubimeze bitewe munsi ubu umugore yarafungutse icyo ni kimwe sigaze gushaka amafaranga duhinga none tuvuga ngo duhingira amasoko ukarya ugasagurira n'isoko abagore twaratinyutse muri make twaratinyutse umuntu yumva asiga arashoboye wumva ko nawe hari icyo ushoboye gukora nk'abandi bose ubwumvikane cyane cyane kibuzana mbere umugore yari umugore wo gusabiriza umugabo utamusabye umunyu nk'umusaba umwenda na yabaje agasanga umwana ku ishuri wamurihiye umwana wamugurira iniforume ubwumvikane bugomba kuboneka utamusaba ibintu byose kuba mu makoperative rero byatumye ingo zacu zirushaho gutera imbere hanyuma muhawe inkunga rero ubu ngubu mugiye kuyikoza iki inkunga nka koperative mbaruberwe duhawe twayatse tuyikeneye turashaka kugura imashini isya kuko tworoye ingurube izo ngurube zacu zikeneye ibintu zinywa twajyaga kubigura biduhenze tujya kubikura ihuye tujya kuzajya tubyitunganiriza mu bigori duhinga iyo nkunga tukaba tugiye kuyigura imashini isya kugira ngo tubashe gukomeza korora za ngurube zacu ndetse n'abaturage muri rusange babashe gushesha hafi twebwe icyerekezo dufite ubwo tumaze kubona imashini tugiye korora ingurube z'inyama tukaba dufite ingurube zibyara gusa tuzagura umushinga wacu tworore n'ingurube z'inyama tuzaba tubasha gusohora hari abakongomani baza kurangura ingurube turashaka kujya kubanza gukorana nabo baza kurangura bajyana gushora muri Congo nitumara kubona nabyo tubigezeho tuzatangira natwe gushyiraho icyokezo tuzaba tuzitunganiriza ariko ubu ntabwo ubushobozi turabugeraho tuzabanza tworore ingurube z'inyama zunganira za zindi zacu zibyara ikintu navuga kurami amenye umushinga mwiza cyane cyane ubanisha abanyarwanda kuko su gufasha abagore gusa unafasha abantu bakoze genocide ukababanisha nabo bakoreye genocide ukabombera mu matsinda y'amataba hari dufite amasana mitema dufite amataba y'abato n'amataba y'abakuru byose tukabishimira leta y'ubumwe ikomeza kurebera abanyarwanda kugira ngo ikomeze kubabumbira ahantu hamwe kandi babana mu mahoro icyo kintu ni cyiza twaragishimye izina nitwa Dusabe Alice twebwe nk'abakobwa twabyaye imigihe kidateganyijwe igihe twari twihebye ami imaze kudufatika tubumbabumba yaje kutwigisha iduha na mu mashini muri ya mu mashini yadukuye mu bwigunge uba bana bashobora turabadodera hari indi nkunga ami itugejejeho iyo ngiyo yo tukimara kwibumbira hamwe ntabwo tukiri itsinda noneho turashaka kwaguka tukaba koperative turashaka kwagura ibikorwa tukagura ubuso bwo guhinga duhinga ibigori n'ibishyimbo kizere cyaragarutse ubu turasabwa bakadukwa ubundi umuntu wese asigaye azi ari mu cyitegererezo cyo kureba muri koperative baho neza kuko tugaragaza ubushake bwo gukora tukagaragaza ubushake bwo kurera abana bacu uriya bareba no mu nzira ububona batandukanye n'abandi bantu tukimara kubyara nago twiyandaritse twibumbiye hamwe ntitwatatana ngo tujye mu migi tuguma hamwe turahinga turorora ubundi turizigama tukanagurizanya mu gihe twabifashijwemo nana nyuma twaje twiyungura n'ubundi bwenge kuko tugenda dukura turiyungura twishyiriraho n'akandi kanyungu ko korora turorozanya ubu buri muntu wese muri koperative afite ihene tumaze no guha abanyamuryango batanu ibibwana by'ingurube tumaze no kugera mu ntera yo guhinga tukeza ku buryo aya mafaranga duhawe ubaka kanya tugiye kwagura ibikorwa tugiye kwagura ubuso bwo guhinga ubu nta muntu wambwira ngo inote ya bitatu kuko azi ko nanjye ubwanjye bitanu ushobora kubikorera ku munsi iyo ndoze iribaya ry'umubyeyi ampereza inote ya bitanu ntawambwira rero ngo nkancukishe inote y'igihumbi ntabwo byamukundira
telefone dore ayifite byahata ntago nigeze ntunga smart ngo ntago nigeze ntunga smart mu buzima bwanjye nari mfite gatushe ya indi bitaga karasharana none usigaye njya kuvuga nkabona utuntu twiza so nkutubwira gato mbere wenda itarababumbira hamwe mwari mumeze mute ku bibazo bicye mwari mufite nta n'umuntu washoboraga guhagararana na mugenzi we ngo amuvugishe ntago washoboraga gufata umwe mu bakobwa babyariye iwabo ngo be wamubwira ngo tuvugane ntago yari kubibasha ubu ngubu mba nahagaze navuze amarira yageze kugitse kubera ikibazo kubera ibibazo no guheranwa n'agahinda no kumva ko isi yakurangiriyeho ariko kuri uyu munota twumva ko ubuzima bukomeje imiryango ngo yari yarabanze imiryango yari yaratwanze twigurira isabune ariko ubu ngubu umuryango sigaye ngurira mitiweli umuryango w'iwacu yahunda no gukomeza kwiteza imbere tukagura ibikorwa nimba twaravuye mu kuzigama no kugurizanya tukaba twadukiranye no guhinga no kororozanya gahunda no kwiteza imbere ndetse tugateza imbere aho tuvuka imiryango tuvukamo ndetse n'akarere tuturukamo no mu murenge mu bantu gitifa ajya yirukanka inyuma kuri mitiweli baho neza ntagibamo ami yatubereye umubyeyi yadufashe twigisha kwizigama no kugurizanya nyuma ibona kuzigama no kugurizanya ntaga ari byo bizadutunga byonyine itwigisha umwuga yafasha abakobwa babiri mu kagari irabigisha ariko ayo mamashini yazanye ni ukuvuga ngo nago bakiri babiri bonyine bafite ayo mamashini twabaye batatu mbigambere na mbere ndashimira ubuyobozi bwiza bw'umurenge wa Ngera kuko amiyaje igana ubuyobozi buyobora kuri abo bakobwa babaho neza leta y'u Rwanda ndayishimira imishinga abafatanyabikorwa ntami ndabashimira by'umwihariko ami ifata imitima yatatanye ikayisana ikayibumbira hamwe sitwe twenyine yagiriye neza ami ngiye ku ruhande iwacu hari n'ingo zabanaga nabizo nazo sigaye ari intangarugero muzindi ndumva abakobwa babyeri batari twe twaba ikibazo twabaye igisubizo mu kagari ndetse n'umuturanyi turamugoboka murakoze je nitwa Yohani bayavugiye iki nkaba ndo umukozi w'umurenge wa Ngoma anshinzwe ubutegetsi n'imari ubu tuvugana mpamagarariye umuyobozi w'umurenge kubera ko ari muri konje iyi nkunga ami iteye amakoperative yacu koperative ya Mbaruberwe na dufatanye Kiyonza turayishimye dushimira ami cyane by'umwihariko kuba iteye izo koperative ebyiri inkunga nkumva rwose natwe turagerageza kwegera bari abadamu nkuko dukorana kuri munsi buri munsi bakazagerageza kuyikoresha nkuko babiteganyije kwategura iki gikorwa rero cyo kugira ngo mu bikorwa umuryango ami usanga ushyira mu bikorwa harimo no guteza imbere umugore cyane cyane umugore wo mu cyaro ni intego ni inshingano amifite dukora ibikorwa byinshi cyane cyane byo kubaka amahoro n'iterambere birambye ariko tukagenda tunazamura uruhare rw'umugore mu iterambere kuko tuzi neza ko iyo bajya bavuga n'abongeza bavuze ko empowering women empowering nation iyo uteje imbere umugore abateje imbere isi n'igihugu niyo mpamvu rero ami mu bikorwa byayo ifite inshingano cyane cyane zo guteza imbere umunyarwanda ariko idasize inyuma umugore cyane cyane ko tuzi ko iyo ubushobozi buciye ku mugore bugera mu rugo vuba kuko bitewe n'imiterere yabo n'imiterere yo guhora ubona abagore bako bafite dinamike gukora ibintu byinshi kandi icyarimwe ubwo bushobozi nabako biri muri personalite y'umugore bigatuma rero iyo uciye ku mugore ukamuteza imbere cyane cyane ko tuvuga nk'ibikorwa mumaze gukurikirana bw'inkunga ami yatanze mwabonye ko nibura aba bagore bahawe miliyoni ebyiri kumwe kano karere ka Nyaruguru miliyoni ebyiri aya makoperative nibura bahawe mu miliyoni imwe ariko nta ndi matsinda mato kuko ami ntabwo ikorera no matsinda amakoperative mu kuba manini hari n'amatsinda mato tuba dukeneye ko yiyubaka akava ku rwego rw'amatsinda akajya ku koperative ibyo rero ni byiza kuko uzareba iyo umuntu ageze hari nk'abakobwa
batewe inkunga abakobwa bagize ikibazo cyo kubyara igihe kimburagiye ntabwo barujeta ntibabata ubatakaje utakaje imbaraga mu gihugu niyo twifuza ko gutera imbere kwabo mwabonye ko benshi nk'abamuyafukurikiranye bagiye bashyingirwa barashaka urubakobwa ingo zabo kuko bamaze gukorwa gaciro n'ibikorwa ami yabahaye isana mitima kongera kuba kubintegra n'imiryango bari bamaze kuba rejected mu miryango wabo byatumye nyuma yo kubaho ubumenyi no kubakurikirana ami maze kuba ubwo bushobozi byatumye n'abasore n'abari barabenze barengiye barabenguka bigaragaza ko iyo umuntu yahaye gaciro iyo umuntu yongeye kwigira ikizere mu societe atangira kuba nawe umuntu ushobora kugira igihugu akamaro n'abandi bamukeneyeho ubufasha cyangwa se iterambere kugira ngo bubakane urugo bugatangira kumugira icyizere niyo mpamvu rero ami idashobora gusigira inyuma umugore kuko guteza imbere umugore uguteje imbere igihugu twerategereye dusanga rimwe na rimwe mu makimbirane akunze kugaragara mu ngo ahanini naho usanga ashingira ku bukene iyo umaze gufata umuntu ukamukusora mu bukene ukigisha abantu ikiganiro ukabigisha gusangira umutungo no kujya inama ku ikoreshwa ry'umutungo ikibazo cy'amakimbirane ugikemuye niyo mpamvu rero icyo twitse kuri abagore nuko tuzi ko abagore murabona mu by'ukuri iyo uteje imbere umugore umugore akagira ibyo nawe akontribuye mu iterambere ry'urugo rwe usanga nawe amakimbirane mu rugo ahagabanuka kuko ubonaga ko ibintu byose umugabo rimwe na rimwe ugasanga aba stress mu mutwe kuko umugore asaba byose ntacyo amaze ntacyo akora ariko muri iyi minsi iyo turimo duteza imbere umugore tuba tugamije no kugabanya ikibazo cy'amakimbirane mu ngo domestic violence kuko cyane cyane ko abagabo rimwe na rimwe iyo ari gukora wenyine cyangwa ari umugore ukora wenyine bizana umutekano cyangwa se umwuka mubi mu rugo turashaka rero ko urugo tugira imiryango itekanye kandi iteye imbere niyo mpamvu tuteze imbere umugore tugateza imbere n'umugabo buriya hari n'andi matsinda mwabonye tutavuze hano agiye arimo guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge n'ubudaheranwa hari amataba y'abakuru nayo yatewe inkunga agera ku 600 ari kumwe n'amataba y'abato ndetse n'amatsinda y'isanamitima kuko turavuga ngo mu gihe umuryango udatekanye ugifite ibikomere by'umutima nta terambere rishoboka ariko iyo nkunga siyo dushingiraho gusa kuko ubwabo basanga ubungubu amimaze kubaho batangiye gutera imbere already baratangiye bafite ibintu batangiye gukora ni ukugira ngo ibunganire muri makeya twebwe turimo turabona ni ya ntambwe imwe dukurikiye muri 99 n'izamu kuba tugira ngo tubereke ko batari bonyine kandi iyo umuntu umusize iyo ubona yemo yisiga nawe uramunogereza tureka bakisiga natukonogereza ariko icyo tugamije cyane ni umuryango utekanye kandi uteye imbere muri rya terambere rirambye icyo twifuza ko izi nkunga tuba dutanga nabwo urabizi bajyaga banaca umugani ngo akimuhana akazi imvura ihise bivuze ngo ntabwo inkunga ihoraho njyewe iyo maze kuguhereza inkunga mpamubwira ngo iri ni itafari rigeze kuri fondasiyo yawe cyangwa se nanjye ni itafari rigeze kuri fondasiyo watangiye ariko ntabwo ndi inyuma ngo njye mwaratsindagiza ko ngo wigenze ndagufasha kwigenza niyo nkunga n'ikimaze inkunga nihereza ubushobozi umuntu umufasha kwigenza ahubwo nawe agatangira kujya muto afasha abana bo kwigenza ariko ntawe uravuga ngo yitungo niyangurube izahene niyankami yampaye oya sicyo dushaka ni ukumufasha mu bushobozi bw'intambwe yatangiye kugira ngo ahubwo agire ubushobozi bwo kumuhana no gushikama no kwigenza kugira ngo atazahora arindiye akimuhana kuko burya ngo kazi muri isi turabashimiye mwebwe mwese twabanye muri iki kiganiro reka tuzongere dusubire ubutaha ariko dukomeza gushimira Association Modeste Inosa n'abafatanyabikorwa bayo mu bikorwa bakora bigamije kuzamura imibereho n'iterambere by'abaturage kandi byose byubakiye ku mahoro cyangwa se n'ubumwe n'ubudaheranwa mu baturage.